Mu kazi cyangwa ntabwo bagiye? Biriwe bampamagara, njye ndi nyoko, ndi nyoko, birirwa bahamagara. Kosa rimwe ntabwo. Ndi nyoko. Twagiye. Ndi nyoko. Jya kuri moto, rimwe, kabiri, gatatu. Ese yari arimo ararwana nawe? Yari arimo arwana nawe? Ntabwo yarwanye, yari arimo ararwana nande? Hariya iyo mbwa ngo ni sinari. Mu muco nyarwanda tuzi ko umugore aba yubashwe, ndetse n'umugore akubaha umugabo we, bityo bigatuma u Rwanda rutera imbere binyujijwe mu mibanire myiza y'abaturage ndetse n'ingo zubatse. Ese birakwiye kubona umugore ufata umugabo akamukubita, akamunyuzamo inshi, nk'aho bidahagije akamubwira ko atamubera umubyeyi, ntindi mama wawe? Iyi videwo sinyikoze kugira ngo nsakaze amashusho, ahubwo ni ukugira ngo dukuremo isomo, twumve ese birakwiye? Nk'uko uri kubibona kuri screen yawe, umugabo yaje gukubitwa. Agiye mu kazi cyangwa ntabwo?